Nyirinzu byagezaho kubera kubura ubushobozi bwo kumwishyura yazanye umufundi afata inzu arayisambura mu gihe cy'imvura mba ndiho nyagirwa n'umwana mfite. Uyu mugore yitwa Nyiraburindwi Marie Claudine afite ubumuga bw'amaguru acumbitse mu mudugudu wa Rwinkindi mu kagari ka Munazi ko mu murenge wa Mushishiro mu karere ka Muhanga ngo afite ikibazo cyo kutagira icumbi. Nk'uko ibaruwa afite ibigaragaza, mu kwezi kwa cyenda k'umwaka wa 2018 Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yandikiye akarere ka Muhanga igasaba gukemura ikibazo yafite kakamwubakira inzu, nako kandikira umurenge wa Mushishiro kawusaba kugikurikirana. Ikibazo nicyo kuba ntafite ahantu ho kuba, kandi ubuyobozi bwa Minaroke bukaba bwara mfite ibarwa bwandikiye ubuyobozi bw'akarere ko ngomba kubakirwa 2018, ariko kugeza ubu ngubu kuva 2018 nyirinzu byagezaho kubera kubura ubushobozi bwo kumwishyura yazanye umufundi afata inzu arayisambura, ubu ndiho nyagirwa mu gihe cy'imvura mba ndiho nyagirwa n'umwana mfite. Ni hari yureba n'umufundi yashyizeho witwa Kagendanye Sipiriyane bakoranye araza arahasakambura. Nyiri iyi nzu ushinjwa kuyisakambura ngo uwacumbi cyakunda yivemo yabwiye TV na Red One ko adashobora kubiha amakuru. Ku ruhande rwa Nyiraburindwi arakomeza asobanura intandaro yo kubana n'uba adashobora kwibonera icumbi agasaba ubufasha. Mbere yo kugira ibibazo byo kubaho ndi urabona ndi umuntu umugaye mu muryango muri famiye bamfashe nabi, mbe baravuze ngo ntago babyara mu muryango bo ntibabyara mu muntu umugaye batangiye kumfata nabi ku buryo nageze naho nshaka kwiyahura. Nibwo naje gufata umwanzuro ngira amahirwe ari ahantu naje kubona akazi ku Kibuye, yari umupadiri umpaye akazi ko kujya kumwigishiriza abana ibintu byo gufuma ibitambaro mbasha kujya mbona amafaranga yo gukodesha. Nibwo nyuma yaho n'ubundi akazi kagiye kaba gake nsaba ubuyobozi yuko bwanyunganira bukampahantu ho kuba, kuko njyewe nari maze kugira umwana. Uwo mwana se ise ntabwo muzi. Ku ruhande rw'umurenge wa Mushishiro atuyemo umunyamabanga nshingwabikorwa Umusabwa Aimable yabwiye TV na Red One ko umurenge wagiye ushaka gutuzunyira Burindwi ngo akawugora ngo ntashaka gutura ahandi hatari mu kagari acumbitsemo, ariko ngo ikibazo biteganyijwe ko kizakemuka muri umwaka w'ingengo y'imari. Nabivuganyeho n'umuyobozi w'akarere ndetse nibarwa yewe ndetse ashobora kubera yikweretse umuyobozi w'akarere yanyandikiye asaba ko twamufasha kugira ngo tuzamubagire. Gisigaye rero nari nabasabye ko bagena ubushobozi mbabwira ko n'ubundi bateganya amafaranga akazamugurira kabanza hafi hariya, ni kuko ni ihame ntashobora kuhava hariya. Hanyuma umuturage wacu tugomba kumufasha byanga byakunda, nitubwa n'ubushobozi wenda muri ingengo y'imari nari navuganye n'abayobozi b'akarere ku kibazo barakizi bazamufasha tukamushakira akazi hariya. Uyu Nyiraburindwi ufite ubumuga kuko aba mu nzu ashinja nyirawo kuyimusakamburiraho kubwo kubura ubwishyu bw'ubukode, kandi ngo muri 2018 Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yaramenyesha akarere ka Muhanga ngo kamwubakire. Anavuga ko afite ubumenyi bwo kudoda imyenda no gufuma ndetse afite imashini ibikora yanabyigishije, ariko bikarenga akabura n'amafaranga y'u Rwanda 5,000 yishyuzwa mu nzu abamo ku kwezi. Ibi nagaragaza ko akwiye kwegerwa akagirwa inama akabyaza umusaruro ubumenyi n'ibyo bikoresha afite. Daniel Dushimumuremyi mu karere ka Muhanga.